Ibyo nabikoze nirukanka cyane. Ahubwo urareba, nari naburaye, nta mafaranga afite yo kurya. Nuko nca ku muturanyi yari yoroye inkoko nyinshi cyane, bamwitaga Eric. Ndangije ndacungacunga, mbona abakozi bari bagiye hirya, bagiye guhinga, badahari. Urugo nahise ndumena, ndasota, ndurira, mpita mpubukana amagi 6 gusa. Nsinagirisha aba yo kuyarya, ngira umwaku, baramfata. Kuva kera nkiri muto nabyirutse nk'abandi bana. Kuva kera nkiri muto nabyirutse nk'abandi bana, kuko twese twari urungano rumwe, twagendaga duhuje imitima. Kuko twese twari urungano rumwe, twagendaga duhuje imitima. Umunsi umwe umwanzi Satani aradutera uko twagendanaga, maze bamwe babona imigisha, abandi babona imivumo. Maze bamwe babona imigisha, abandi tubona imivumo. Ariko jyewe mbabwira, ibyo ngibyo nabivanye mu mwaku, kuko ijoro ryari icuraburindi, amanywa nayakambera mabi. Kuko ijoro ryari icuraburindi, amanywa nayakambera mabi. Ku kigo twese twigagamo habonetse imishinga myinshi yarije kureba abana. Icyo gihe jyewe nari hanze, yarije gutwara abana. Icyo gihe jyewe nari hanze. Abo bana bose barabajyanye, barabarihira minerivare, iwabo ntibayitanga. Kuva uwo munsi nahise mbura umuco n'uburanga bwanjye ndabura. Kuva uwo munsi nahise mbura umuco n'uburanga bwanjye ndabura. Amashuri yanjye nigaga nahise nyahagarika uwo munsi, maze mboneza iyo mu mujyi ngo ndebe ko nabona udukaro. Maze mboneza iyo mu mujyi ngo ndebe ko nabona udukaro. Urugendo ntabwo rwampiriye nk'uko najyaga mbitekereza. Maze kugera iyo mu mujyi, ibibazo birusha kwiyongera, amakuba ndetse n'intambara n'uburwayi n'inzara biziraho. Kandi nari nkomotse mu cyaro, mvuga yuko ahari ngiye gukira. Kuko nari nkomotse mu cyaro, mvuga yuko ahari ngiye gukira. Yes, Nyirimanzi rero, Amahirwe TV yagusuye. Ariko abantu benshi bajya bavuga ko ngo hari ubwo iminsi yageze ikagucanga, ukajya kwiba amagi bakagufata. Ibyo nabikoze nirukanka cyane. Ahubwo urareba, nari naburaye, nta mafaranga afite yo kurya. Nuko nca ku muturanyi yari yoroye inkoko nyinshi cyane, bamwitaga Eric. Ndangije ndacungacunga, mbona abakozi bari bagiye hirya, bagiye guhinga, badahari. Urugo nahise ndumena, ndasota, ndurira, mpita mpubukana amagi 6 gusa. Nsinagirisha aba yo kuyarya, ngira umwaku, baramfata. Numva byari bikaze, baragufashe. Warayarishye cyangwa warayasubije? Ni ukuvuga ngo banjyanye, banshoreye, banjyana ku murenge, bankuye ku murenge bahita banjyana kuri sitasiyo ya polisi. Ngeze kuri sitasiyo ya polisi nsaba imbabazi nyine, ngaragaza ikibazo nari mfite cy'ubukene n'inzara. Ngize amahirwe mbona bangira imbabazi, barandekura. Gusa amagi yo ntabwo bayampaye, barayatwaye. Hanyuma muri iyi ndirimbo uraririmba uti mwari abasore benshi, mwari urungano, bamwe bagira amahirwe, wowe uhura n'ibibazo, ugira icyo nakwita nk'umuvumo cyangwa se ibintu nk'ibyo. Ni wabiduciramo muri make, ubundi uko mwari mubayeho, cyangwa se urwo rungano nyine, uburyo mwakoraga cyangwa mwari mubanye? Umva, byari danger. Abana twabyirukanye twiganaga segonderi bose bose bose, abenshi bagiye mu gisirikare, abandi bajya mu gipadiri, abandi bajya mu gipolisi. Nawe jyewe nari n'umuhanga mu ishuri, ariko nyine kubera wa mwaku, ubukene burantera, udukaro turabura ku ishuri, ababyeyi bari bamaze gukubitwa, abandi barapfuye, bitamboneza iyo umujyi. Urumva jyewe nari mfite umuvumo, kandi pe nari nzi ubwenge mu ishuri, icyo nkoze cyose kijya imbere. Naracuruje ndahomba, gira gutya norora n'inkwavu zirabyara, ari abana benshi, ariko bose bagize gutya bapfira rimwe. Mpita mbona ko byanze bikunze mfite umuvumo. Nawe urambona uko ngana uku nguku, n'abantu twiganye, reba nka minisitiri w'ubuzima twariganye, uriya bita Edouard Bangirente, hari n'abandi twagiye twigana benshi. Ayayaya, mana yanjye! Okay. Hanyuma icyo wita umuvumo ubona se cyaragukurikiranye koko kugera na n'ubu, cyangwa se hari ukuntu uri kubona biri kugenda bihinduka, ukaba wavuga uti mu by'ukuri wenda wa muvumo uzageraho uveho? Ahubwo iyo ndeba nyine mbona ari igihe umuvumo uzageraho ugashira, kubera ko ibintu byose ntabwo ari karande ku muntu. Urareba kera nta nubwo nari nzi kwigurira agashati, ariko ubu ngubu usigaye ngira gutya nkacuranga, nkabona agashati nkambara, icyo kurya nkakirya. Rego ubu ntabwo nkiba, naranakijijwe, Imana yangiriye neza. Ndabona wambaye n'urukweto rwiza. Aka gakweto kari amezi, inshuti yanjye, agakweto kari amezi. Nagiye ahantu ndacuranga bamudumbi 28, kubitaho n'utundi nyine, nanjye ndiyambika nk'umucuranzi w'umuhanzi. Okay, ukagira uti rero umuvumo urabona bizagenda bicamo bivaho. Umuvumo uzagenda mu izina rya Yesu, niko biteganya, kuko ndabona ko uko biri kugenda kose hari intambwe ndimo ndatera mva habi njya heza. Yes, urakoze cyane rero ku bihangano byawe. Ubundi iyi ndirimbo ni iyawe cyangwa ni iy'undi muntu? Iyi ndirimbo ni iyanjye. Ubwo byumvikana ko ubonye n'uburyo wayijyana no muri studio igasohoka. Nashima Imana, ariko se bwo navuga ko noneho wa muvumo isi utakara burundu, utazagaruka ukundi, ndamutse ngeze muri studio. Ese ubu naba meze gute nanjye nicaranye n'abanyamakuru, mfite gitari ndimo ndacuranga? Numva bitabaho, kereka nk'uko nyine muba mwagize umugisha. Navuga ko ari umugisha mba nagize mukansura, n'ubundi nkamwe sinajyaga mbabona, abanyamakuru nkamwe. Yes, nk'umuntu rero ashaka kukuganiriza cyangwa kuguha ibitekerezo n'ubundi buryo, ugira telefone? Telefone ndayifite. Wavuga nimero yawe rero, umuntu yashaka kuguha ibitekerezo cyangwa ubundi buryo akaguhamagara. Nomero yanjye ni 0787177548, 0787177548. Iyo niyo nkoresha, ikunze kuba iriho. Yes, ni uwuhe muhanzi se ubona wifuza gufatiraho urugero mu Rwanda, cyangwa se utekereza uti ndamutse meze nkawe cyangwa ngeze ku rwego nk'urwe naba nesheje agahigo? Ubundi Nkurunziza François niwe nemera, nubwo yagiraga akaririmba iby'urukundo, akirimbira abakobwa n'abagore nyine, ntabwo duhuze munsi yo, ariko ndamwemera pe, ndamwemera. We yaririmbye urukundo n'abagore, ariko njye naririmba ku buzima bwanjye ndetse no muri rusange n'ubw'abandi bantu njya mbona. Yes, urakoze cyane. Namwe Yes. kandi murakoze. Ni Amahirwe TV rero. Kanda kuri ako kantu k'umutuku kanditseho ijambo subscribe, ukandeho. Yes, nurangiza ukande naho hirya gato kukazogera, uraba ukoze cyane.